Alright, this is the most important lesson you will ever learn in English. Iri ni rimwe mu masomo y'ingenzi uziga mu rurimi rw'icyongereza. Kubera iki? Ni ukubera yuko inshinga zidakurikiza amategeko zikunda kugaruka cyane mu gihe umaze kumenya izi nshinga. Kuvuga icyongereza birakorohera cyane kubera yuko icyongereza kigizwe n'inshinga zirenga 2,000 nyinshi, ariko irregular verbs ni 150 z'ingenzi, izindi zigenda zisubiramo iz'ingenzi. So rero mu gihe wamaze kumenya inshinga zidakurikiza amategeko arizo tugiye kwiga, izo twita irregular verbs, ku icyongereza byakorohera kuko we umaze kuzimenya biguha ubushobozi bwo kuvangura izikurikiza amategeko n'izidakurikiza amategeko. Ubu rero tugiye kubana hamwe ubwo tugiye kuba twigize inshinga zidakurikiza amategeko, twiga infinitive, simple past na past participle. Okay? Inshinga tugiye guheraho ni fall, muri simple past ni fell, past participle ni fallen, bisobanura kugwa. Fall, fell, fallen bivuga kugwa. Okay? Iyi nshinga iri muri infinitive ibifite to, imbere ibifite to. Izi nshinga tugiye kureba rero umenye yuko zose ziri muri infinitive, ku mukara ziraza kuba ziri muri infinitive, ushatse wakongeraho iyo to. To fall bivuga kugwa. Nkuko inshinga mu Kinyarwanda iri muri infinitive ibitangizwa na ku cyangwa se na go. That's it. Cyangwa se ka, kuko inshinga zitangizwa na kwa. Okay? Cyangwa se ku. Rero ibyo ukwiye kuba wabimenya. Fall, simple past fell, past participle fallen bivuga kugwa. Feel bivuga kwiyumva, mu Gifaransa tubyita sentir, kwiyumva mu mubiri wawe, muri wowe, nibyo twita sentir cyangwa se feel, kwiyumva. Muri simple past ni felt, iyi l turayisoma tuvuga felt. Past participle felt. Ukwiye kumenya past participle ko ari felt kuko tuzabikoresha ubwo tuzaba twiga ama perfect tenses. Rero nuba warize iri somo ukarisobanukirwa neza, icyo gihe bizakorohera. So bear with me, tujyane isomo kurindi, icyo gihe bizagufasha, bizakubaka mu gihe kiri imbere. Okay? Niba uzi umuntu ukeneye kwicyongereza, wamusangiza iri somo ugakora share, ndetse niba ushaka gukomeza gukurikirana amasomo kuri iyi channel wakora subscribe. Tuzakomeza kugenda dushyiraho amasomo, rero kuzamukira rimwe ibyo ni byiza. N'abandi uzi ko bakeneye kwicyongereza byaba ari byiza babimenye hakiri kare. Iyo ukunze isomo uduha like. Iyo uduhaye like bisobanura iki? Biratubwira ngo tuzakore irindi somo nk'iryo. Okay? It's like ubuvuze utiriwe uvuga. Okay? You are saying something without saying anything. Okay? Yeah, that's it. Next one is fight. Fight ni kurwana, muri simple past tuvuga fought. Iyo dufite ga na ha na ta mu Cyongereza, iyo ga na ha turayirengagiza tukavuga ti gusa. Fight, simple past fought, past participle fought bivuga kurwana. Fight. Nkuko ubona ko abana bari kurwana, they are fighting, bari kurwana. Next verb is find. Find ni ugushaka cyangwa se kubona. Find muri simple past ni found, past participle ntibihinduka, abari found. Iyi find umukara uraza kuba ari infinitive, umutuku ni simple past cyangwa se igihe cyatambutse. Past participle tuyikoresha dusobanura umuntu, tuvuga umuntu ukuntu ameze, tukayikoresha no muri perfect tenses. Okay? Yaba ari ku muntu turi kuvuga ko umuntu ameze, cyangwa se no ku kintu, cyangwa se n'ahantu. Next verb is fly. Fly bivuga iki? Bivuga kuguruka. Fly, simple past flew. Tuvuga flew. Past participle flown, kuguruka.
Forget byo bivuga kwibagirwa. Forget, forgot, tuvuga forgot, past participle forgotten. Forgotten, ntabwo tuvuga forgotten, oya tuvuga forgotten. T bita twifata twayifatira ku rurimi. Forgotten, forget, forgot, forgotten bivuga kwibagirwa. Urabona ko uyu muntu nibagiwe. Okay, that is forgotten, kwibagirwa. Next verb is forgive. Ntabwo ari forgive, iyi ara ntabwo tuyivuga, tuvuga forgive. Forgive, kubabarira. Forgive, simple past forgave. Forgave, past participle forgiven. Forgiven, kubabarira. Okay, you can say forgive me, mbabarira. Forgive me, mbabarira. I forgive you, ndakubabariye. I forgive you, ndakubabariye. Next verb is freeze. Freeze, gukonjesha. Freeze, simple past froze. Froze, past participle frozen, gukonjesha. Okay, ushobora kuba wavuga ngo outside is freezing. Outside is freezing, ni ukuvuga ngo hanze harakonje cyane. Next verb is get. Get muri simple past hinduka got, past participle gotten bivuga receive cyangwa se kwakira nk'ikintu, nkuko wakakira nk'amanota cyangwa se ugahabwa amanota. Uyu mwana ari kugaragaza amanota yabonye A+. Okay, amanota ya mbere A+, niko tuyita ya mbere, bango 90 kuzamura aba ari A+. Noneho kwakira n'ikintu umuntu akakiguhereza nabyo tubyita get. You can say I got my money. Iyo ni simple past nkoresheje, bivuze ngo nabonye amafaranga yanjye cyangwa se nakiriye amafaranga yanjye. I got my money. Next verb is give. Give bivuga gutanga. Give, simple past gave, past participle given. Give, gave, given, gutanga. Okay, example, we can say he is giving her gift. Ari kumuha impano. He is giving her a gift. Ari kumuha impano. Next verb is go. Go muri simple past ni went. Went, past participle gone. Gone bivuga kugenda. To go no kugenda. You can say let's go. Let's go bivuze ngo reka tugende. Let's go. Next verb is grow. Grow no gukura, simple past ni glue. Glue, past participle grown. Grow, grew, grown. Grow, grew, grown bivuga gukura. You can say your child is growing. Umwana wawe ari gukura. Your child is growing. Indi nshinga ni have. Muri simple past ni had, past participle had bivuga kugira. Have, had, had ntabihinduka. Have, had. Simple past na past participle bimeze kimwe, bivuga kugira nk'ikintu. Okay, you can say this child has a doll. This child has a doll bivuze ngo uyu mwana afite igipupe. Doll ni igipupe. Next verb is hear. Hear bivuga kumva. Hear, heard, kumva. Urugero wavuga ngo I can't hear you, ntabwo ndi kubasha kukumva. I can't hear you. Hear, heard. Indi nshinga ni keep. Simple past ni kept, past participle kept bivuga kubika. Keep, kept, kubika. You can say he's keeping toys in the box. He's keeping toys in the box bivuze ngo ari kubika ibipupe mu kibox cyangwa se mu gikarito. Next one is know. Muri simple past knew, past participle known. Know, knew, known bivuga kumenya. Know, knew, known, kumenya. Next verb here is learn, learned, bivuga kwiga. Learn, learned, kwiga. Indi nshinga ni leave, left bivuga kugenda. Nko kuva hano ukagenda nibyo twita leave. Urugero twavuga ngo they left, baragiye.
they left, baragiye, cyangwa se we are leaving bivuze ngo turagiye, we are leaving. Late bivuga kureka, late. Urugero, my dad let me drive his car. Papa yarandetse ntwara imodoka ye. My dad let me drive his car. Next verb is lie, lay, laying. Lie ni kuryama hasi. Lie, lay, laying. Kuryama hasi. Okay? For example, you can say, let me lie down. Let me lie down. Uravuze ngo reka ndyame hasi. Let me lie down. Let me lie down. Let me ni hinduka let me. Let me lie down. Let me lie down. Reka ndyame hasi. Next verb is lose. Lose mu gihe cyatambutse ni lost. Past participle nayo ni lost. Lose ni ukubura, cyangwa se wakinira nk'igikombe ugatsindwa, nabyo tubyita lose. Okay? Urugero twavuga ngo we lost the game, twatsinzwe umukino. Okay? Lose, lost. Kubura cyangwa se gutakaza cyangwa kuba watsindwa, nabyo tubyita lose. Alright, tukaba tugeze ku musozo w'isomo ryacu uyu munsi. This is Learn English with Bonach. Aha ni kuri iga icyongereza na Bonach. See you next time. Wait. Here with me, I have books. Mufitiye ibitabo. This is vocabulary book. Igitabo kirimo inyunguramagambo z'icyongereza ndetse n'ikinyarwanda. This is dictionary of English and Kinyarwanda. Niba mu gihe uri kuvuga icyongereza amagambo akubana makeya, this is a book that can help you. Igitabo cyagufasha mu gihe uri kuvuga, ntabwo ukeneye kuba uri gutekereza ijambo ugiye gukoresha, you have to keep speaking, and this is the book that will help you with that. Ikindi gitabo kizagufasha ibyo. Ikindi, niba uri umutangizi ukaba ushaka kuzamura urwego rwawe rw'icyongereza, this is Begin Smart to End Smart with more than 200 pages, pages zirenga 200. Harimo icyongereza ndetse gisobanuye mu kinyarwanda. 200 pages, harimo amasomo yibanze yose ku muntu ushaka gutangira kw'icyongereza, ateguye neza ku buryo wumva ibyo uri kwiga ukabisobanukirwa. Iki gitabo niyo waba usanzwe uzi icyongereza ushaka kuvuga ngo reka nige icyongereza nkihereye mu mizi, cyagufasha. And again, if you have a problem to describe the actions, niba ugira ikibazo cyo kubasobanurira ibikorwa uri gukora, dufite igitabo kirimo verbs, inshinga. Harimo regular verbs, inshinga zikurikiza amategeko, hakabamo irregular verbs, inshinga zidakurikiza amategeko, 12 tenses, ibihe 12 by'icyongereza, modal verbs. Igitabo cyagufasha ugashobora gusobanura ibikorwa biri kuba, ibikorwa byabaye, ibikorwa bizaba. Iyo ukeneye kuba wasobanura ibikorwa, iki gitabo cyagufasha. Harimo inshinga, buri nshinga isobanuye mu kinyarwanda, ndetse tukaguha n'urugero kuri buri nshinga. This book can help you to describe the actions. Tukaba tugufite igitabo kirimo dialogues, ibiganiro. Iki gitabo kirimo dialogues, ibiganiro by'icyongereza ndetse bisobanuye no mu kinyarwanda kuri topics zigiye zitandukanye, ku ngingo zigiye zitandukanye. Iki gitabo cyagufasha kuko iyo tuvuga dukoresha ibiganiro. Iki gitabo rero kirimo ibiganiro ndetse bisobanuye mu cyongereza no mu kinyarwanda. If you need one of our books, uba ukeneye kimwe muri ibi bitabo cyangwa se byose ukaba ubikeneye, watumenyesha kuri 0780 29 3 1 1 2. Let's continue the lesson.